Yes, reka nongere mbahe ikaze kuri Igihe Sports ni urubuga rero cyangwa se YouTube channel ikugezaho amakuru y'imikino agiye atandukanye kandi mu buryo butandukanye warebaho ama interview warebaho ibiganiro bigiye bitandukanye ama highlights y'ama match bayagiye abame interview batoza ibyavuye ku bibuga ndetse n'ibindi byinshi cyane byose ubisanga kuri Igihe Sports cyo nakubwira rero kanda subscribe nicyo cyambere kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi like share ndetse na comment utubwire uko ibintu ubibona kuri uyu munsi rero bazani inkuru umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports bamwita inkuru nziza Jean Paul akaba yamaze gutangaza amatariki y'ubukwe bwe n'umukunzi we rwose bamaranye igihe uwitwa Nkusi Goret umufana hatari w'ikipe ya APR nyamukandagira mu kibuga cy'Karate Mitutu uko bimeze rero ubukwe bw'aba bombi rwose bukaba buteganyijwe tariki ebyiri z'ukwezi kwa karindwi cyangwa se nyakanga uyu mwaka birumvikana kugeza ubu ngubu rero akaba namakuru menshi yigeze atangazwa kuri ubukwe cyane ko wasohotse ineguza y'ubukwe cyangwa se save the date akaba invitation yo itaraza kugira ngo tumenye gahunda zose ko zizaba ziteye gusa icyo wamenya nuko aba bombi bamaze igihe bakundana mu mera z'umwaka ushize ubwo hari tariki 29 z'ukwezi kwa 12 rwose umwaka ushize uri kurangira nkuru nziza nibwo yagize gutya afata icyemezo yambika umukunzi we impeta bemeranya kubana n'umugore n'umugabo cyangwa se umukobwa avuga iki big yes rwose kinini namubwira ko amwemereye kuzamubera umugore nkuru nziza na gogo rero bakaba bamaze igihe kinini mu rukundo nubwo rwagize ibanga bakaba batarashatse kubishyira mu itangazamakuru cyane ariko abegera ababombi akaba ari ibintu bizwi cyane uyu mukobwa akaba ari n'umufana ukomeye cyane rwose w'ikipe ya APRFC nawe akaba yarabaga rwose muri amafan club agiye atandukanye ikipe ya APRFC ubwo rero baramuzi uyu mukobwa rero wikundira n'ikipe ya Arsenal ubwo uyu mwaka ashobora rwose gusekesha yombi bize ko mu kwezi kwa gatano ashobora gutwara Premier League no mu kwa karindwi rwose akaba agiye amago ibintu bikakomeza kuba ubutenga mare angaha rero uragenda umubona gogo uragenda umubona rwose mu kwa 12 ubwo nkuru nziza yageraga gutya akagenda amwambika impeta ndabona nawe ari mu basore batemera ibyo gutera ivi urabona ko rwose impeta yayi muhaye biyicariye ubwo ukabona nandi mafoto agiye atandukanye aha yari mu kazi muri Tudi Rwanda aho yari ari kumwe na Canal Plus ndetse n'utundi dufoto abagenda afata nk'aho n'abandi bakobwa bose babasiri mu Kigali ubwo rero ukaba ubibona neza cyane reka ngushimire rero wowe twabanye kuri uyu munsi cyangwa se kuri iyi nkuru nkubwira ko ugomba gukora subscribe ugakora like share ndetse na comment ukatubwira uko ibintu ubibona ukajya no gusoma amakuru menshi agiye atandukanye aya sport by'umwihariko inkuru zose ziba tuzishyiraho rwose neza cyane kuri y3 igihe akadomo.com ubwo naho rwose wagenda ukabikurikirana neza cyane ubwo ukajya no kuri Igihe Sports kuri YouTube n'ahandi hose no ku mbuga nkoranyambaga haba Igihe Sports haba igihe aho hose ukagenda ugafollowinga haba kuri Facebook, Instagram ndetse na Twitter aho hose amakuru akajya akugeraho 5 kwa 5.